nabyumvise ndaje gato uraje se gute genda kurwo ni kanyira dukora ikiganiro okay dukora ikiganiro basi genda uzana umugore n'umwana ndekura ngiye ndaje gato ngiye mu cyumba ugiye gukora se kurahira reka dukora ikiganiro bebe nima waretse man waretse babyaye ntuvuga irakara mukunzi sibyo turimo turaganira kandi turimo turajya inama nk'umuryango ntabwo ndi kuganira nawe nose ubundi urifuza iki ko wagiye ukabyara yewe nk'umuryango sibyo yewe nukuri ndi kurebera hamwe mu nyungu zacu undi mugore ufite umugore mwabyara bamubwira sibyo ukuntu gahunda ukomeza uvuga ukuntu gahunda zimeze sibyo mama we arirabura pe kandi urabona uri inzobe muri make ushaka imvange mwiyindi ni igitekerezo ndimo ndatekereza nkakubwira ko numva ibintu sibyo kandi urabona wowe ukuntu umeze sibyo urananutse pe cyakoze mama yanjye urananutse turimo turaganira ni ibitekerezo ni ukuvuga ngo wanzanye se utabona ko nanutse ibitekerezo byanjye ni ibitekerezo ndi gutekereza kugira ngo tuganire turi kuganira bebe sinzi impamvu uri kunyumva nabi ni ukuvuga ngo iwe hari ukuntu ari muninimo niriye byarangiye namenye ko wabyaye ugiye kuzana umugore n'umwana muri ino nzu ariko nakubwiye ngo umunsi uzabazana ntabwo nzaba mpari kanigende ntabwo nzaba ndi wituma mvuga cyane sindi gushaka kuvuga cyane abaturanyi batumva ndumva nasara ariko ndaza gusara wenda mu wundi mwanya ngo wasara sawa cyangwa uzabazane nta kibazo buri kintu gihari wewe udakomeza ukuntu gahunda zimeze ndi kurebera inyungu muri za rusange mu muryango ubundi vuga ikintu ushaka nigendere mfite umwana w'umuhungu sibyo uranyumva neza ni ukuntu ndi kubitekereza sibyo kandi nawe ndabizi kandi turi abajama si ko turi abajama dusanzwe turi n'abajama ntiwavuga uri umujama komeza uvuge ibyo uri kuvuga ndi gutekereza njyewe umwana tugere tumuzane tubane hano kumva umwana ni umugisha none tumara kuzana umwana ndi gutekereza niba ntacyo bigutwaye tukazana na mama we bakazana hano tukabana twese sibyo guys nizere ko umeze neza fresh ubundi gahunda ukuntu zimeze ubu murabona asa nkaho ndi kwisha gake gake hari akantu yintekereje umugore wanjye ngiye kumukorera hari ukuntu napanze gahunda tugiye gukora ikiganiro n'umugore wanjye hano ariko hari uburyo ki ushobora guhitamo prankingira mu kiganiro turi kuganira gake gake umuvuga gahunda ukuntu zimeze agiye kuza dukora introduction nk'ibisanzwe noneho mpite mubwira ko mfite umugore wundi hanze n'umwana ni ibanga rikomeye cyane gake gake noneho turebe ukuntu ari buze kwifata guys nizere ko mukomeza kubana natwe rekaze muhamagereze dutangire ikiganiro bebe waba urasoza se kwitegura ngo dutangirira kameramani yamaze gusetinga ibintu byose uri bubiki ese kuki abagore bundi mutinda cyane bimeze bite mwebwe mwihuta cyane yekanyeda ese ko wagira ngo uri mu gikoni yabwira tugire dutangire man ngiye dutangire vuba amasaha yageze ko ushaka kugenda man gira icyo ubwira abanyarwanda nyine ababwiye kandi rero nshaka kubabwira nawe bakunderega abantu abafana bacu atari bakunda icurana ntari Rora neza
umenye ko ugiye gutangira introduction hano ugiye gutangira usuza abantu hello guys subiza kwa tujye tugenda banze me kana kana gitsire kiriki Tararyoshye nakubwira utuntu twiza se ntabwo wambwiye ngo murakoze kubera iki kuko ngaho tugira ikigiye dutangira ikiganiro vuba vuba tangira uvuge ngo kwa ibintu byacu tangira usuhuza abantu nyine uvuga ati bakunda wabyibagiwe se ngiye gutangira vuga ngo hello guys, welcome to our YouTube channel. We are Blesso. Family, not dukomeza. Sibyo? Nzere kubyibuka. Cyangwa wabyibagiye? Nabona byibagirwa. Ibintu mbona nkubwira buri munsi wose. Ngaho ngira utangire. Bebe baseriye man. Baseriye amasaha maragenda twagiye. Nasoje. Nasoje se iki? Kwitegura se iki? Tuvuze turakora gutya naje. Okay. Tangiye. Because Ibikize. Okay, twagiye. Hello guys. Welcome again. Nkuko mubizi turi Blesso. Family. Turi Blesso? Family. Kicubwira abadukurikiye. Cyane, subscribe. Vuga cyane. Se gira vibe ariko. Narwaye grippe. Okay, babwiye. This is Blesso family. You. Guys, tumaze kumeza kubashimira mukomeje kudushyigikira kugeza uyu munsi twujuje abantu hafi almost 800 within one mu cyumweru kimwe urumva ni ibintu biri massive mukomeje kudushyigikira every day umunsi ku munsi no kuri turabashimira thank you so much babwiye bakomeze bakore subscribe badukunde n'uducomment hafi aho comment twiza urumva tugira inama tuganira bake batubwira inama n'ibyo twakora nuko yako bebe mbere ko dutangira ikiganiro urabakunda kigira abantu suhuza rero turasuhuza abantu bose muri rusange bande se abari mu gihugu mindani abari hanze hehe nta nshuti yawe ugira iba hanze baba he abonye abantu banyandikiye ngo baravuye kuri YouTube ntabwo ari ab'indani gusa tuziranye guys uyu muntu azanye n'abantu bo mu gihugu n'abantu bo hanze niba hari umuntu wo hanze y'igihugu cyo mu Rwanda mo indani atubwire muri comment ko bazira n'abari mu gihugu cyabo indani bari hanze abari mu Rwanda indani abakunda okay guys dukomeze none ikiganiro mbere ariko bebe akaba natekereje hari ikintu maze iminsi ntekerezaho ibyo tugiye kuvuga mu kiganiro nyine ntacyo nabirenze nye hari akantu nshaka mbere ko sinzi ukuntu mbitekerejeho kumva ndavuga ati ese wabikuganirizaho hari icyo byaba bitwaye Nyazo wase tugakora ikiganiro ukabona kwinganiriza. Nyine n'ubundi birata ni amasegonda make nta kibazo ntabwo bifata umwanya munini. Bikumva. Ari kibazo tuvuganye se? Nta kibazo. Nteye ubwoba we. Neza nkaho bibabaje. Tubizi ko iyo urwaye grippe nayo tuba dufite nyine duke. Ni ukuvuga ngo ukuntu imeze. Ikintu natekereje kukubwira ariko si uvuga ngo ni ukubikubwira ni ukugira ngo tuganire nk'umuryango wacu urabona turi kugenda twiyubaka nibwo tukibana ariko hari ibintu byinshi by'imbogamizi tugenda duhura nabyo ariko hari uburyo tuba tugomba kuganiramo tukamenya uburyo cy'umuryango wacu umeze tukagira ibintu twigira hamwe mu muryango sibyo inama mpamvu natekereje kukubwira ikintu kimaze iminsi kindi ku mutima kugira ngo nawe ubwawe ubimenye sibyo kandi
ni ukuvuga ngo si ukubikubwira turi kuganira muri make sibyo ntubifate nk'aho uri kubikubwira uraza kuzumbwira nyuma nyuma nyine ndabyumva ni nk'aho n'umuntu nta kibazo nta kibazo ni ukuvuga ngo ukuntu bimeze urumva uko nabikubwiye hari ikintu cyabayeho mbere yuko tumenyana ntabwo ari kibi ntabwo ari kibi ni umugisha ni umugisha kuki utabimbwiye se mwambwira ariko mbwira da bimbwira nta ribi tubwire bebe urambabarire mbanje gusaba imbabazi mbere na mbere sibyo ndabanza nkwisegureho gusaba imbabazi mbere urambabarira sibyo urabizi turamanike banza umena ka transman simbizi ariko banza umbwire urahasa agakumva amana tukundana ni ukuvuga ngo mfite umwana ariko ni ukuvuga ngo ufite umwana ari he ko nta umwana hehe warabyaye se tega nkubwire turi kuganira sibyo shagiye kizo joke zawe ibyo nibyo ugiye kumbwira nyine ni ukuvuga ngo turi kuganira sibyo turi kuganira uwadobse umwana se sinabimenya ufite umwana komeza ufite umwana uvuga ngo mfite umwana njye nabyaye umwana mbere yuko tubana ariko niyo mpamvu nabanje gusaba imbabazi nkubwira ngo umbabarire mbere sibyo ndabizi ko ari ibintu bigoranye ko umuntu yabwira undi kwifata agatabwira umuntu ngo afite umwana bamaranye igihe kingana gutya babana atarayimubwiye uri kumva mu by'ukuri afite umwana umukuye he umwana ni umwana nabyaye umwana wanjye uretse ko utangiye kurakara waretse nkabanza nkakubwira ntabwo ari ukurakara nyine kubaza ufite umwana nyine afite umwana ari he se ariko ni umwe ntabwo ari babiri ni umwe aba he aba i Nyagatare se wabyaye ryari waba warabyaye ubwo ryari umwana afite imyaka 3 impamvu mbikubwiye igihe kingana ute imyaka se subize wowe nawe urabizi bebe si imyaka natwe ni imyaka 2 n'igice ukuvuga ngo nabyaye ni wowe wamubyaye se wamukuye kuri hehe kuri nyine umwana wamukuye mwese umwana ava he niho uri kumbwira ngo warabyaye wowe nyine usohotse kunyinisha koko ntose urabyara wowe reka mani dukora ibyo tugiye gukora ibyo biganiro byawe byo kubikinisha ntabwo mbishaka ntukinisha sindi kugukinisha ubwo urabona ubundi gushaka kumbwira iki ni ngaho noneho niba ufite umwana nose ibyo uri kumbwira by'umwana ni uwohe ikintu ushaka kukubwira sibyo nkawe nk'umugore wanjye sibyo urabizi ndagukunda kandi cyane pe niyo mpamvu ikintu kiba kindi ku mutima simba numva nakubeshya sibyo kandi warambeshya ubwo bimaze iminsi bimbangamira niyo mpamvu nshaka kubwiza ukuri ukumenye sibyo ko ufite umwana wamubyaranye nande na mama we ninde umwana ninde nyina ninde umwana nose tumenyana ko twabagiye tubazanye ibyo bibazo bebe mbabarira mvumbwire niba ari na Nyagatare wowe ikintu ushaka gukora ushaka kurakara kandi turimo turaganira
turimo turajya inama sibyo okay none se ngaho nabyumvise impamvu nari mbikubwiye hanyuma nyuma y'uko ufite umwana ubwo bimbwira ngo mbimaze iki uramufite nyine waranabimpisha umugumane nyine ubwo uramufite none uri kubimbwira ngo mbikore nashaka kubwira we no kutari gushaka kunyumva ngo ntege amatwi no byo kuri pe no kuri nakoze amakosa sibyo ko ufite umwana tukamara igihe kingana iki niba yarabimbwiye ahubwo uri n'umugome uri umwana mubi uba mubwira ikintu nashakaga mu by'ukuri sibyo nicyo washakaga nyine urabona umwana akiri muto imyaka 3 aba akeneye indero z'ababyeyi hanyuma se nyine hari nari kumurera naho sese nyine nase kuki utasanze nyine ubundi kuki utasanze nyine ngo murere nyine ubundi umwana kubizi ko umwana wirakara se na nyine ndabizi ko amukeneye sibyo hanyuma wamusize ngewe turimo turiganira bisanzwe tujya inama nawe nta nama ndimo yanjye nawe ubyiri kuvuga ngo umwana ngo nyina ngo umwana mbwire bebe wowe icyo ndi kukubwira nagusabye imbabazi nacishije bugufi pe nagusabye imbabazi z'uko nose iyo ubimbwira kera hose ko ufite umwana hanyuma se nyina yakubwiye ko akeneye ko umujya gufatanya kumurera ngo ugende se ntabwo nkunda ntabwo nkeneye umuntu umeze nkaho utavugisha ukuri ushaka se gute waba gushaka iki wowe urifuza iki ko nakubwiye ngo nturakare kare ndakubwira ngo nturakare ndabigusaba urabyemera wisumera gutyo yego ndabyumva ntabwo bishimishije waribarutse ntiwavuga ngo tuguhembe warabyaye ntiwavuga birakara mukunzi sibyo turimo turaganira kandi turimo turajya inama nk'umuryango ntabwo ndi kuganira nawe nose ubundi urifuza iki ko wagiye ukabyara yewe nk'umuryango sibyo yewe nukuri ndi kurebera hamwe mu nyungu zacu undi mugore ufite umugore mwabyaye bamubwira sibyo ukuntu gahunda zimeze ndi kurebera inyungu muri za rusange mu muryango ubundi vuga ikintu ushaka nigendere mfite umwana w'umuhungu sibyo uranyumva neza ni ukuntu ndi kubitekereza sibyo kandi nawe ndabizi kandi turi abajama ko turi abajama turi n'abajama ntiwavuga uri umujama komeza uvuge ibyo uri kuvuga ndi gutekereza njyewe umwana tugere tumuzane tubane hano kumva umwana ni umugisha none tumara kuzana umwana ndi gutekereza niba ntacyo bigutwaye tukazana na mama we bakazana hano tukabana twese sibyo kuwa mugabo wabaye ute hano ugiye kuzana umwana ugereke uzane na nyina nakuvuga ngo hanyuma ndaba ndi gukora iki hano wari umugore wanjye si umugore wanjye ukazana n'umwana njye nkagenda si umugore wanjye urabizi ko umugore wanjye umugore wawe ndabizi hanyuma ugiye kuzana umwana uzane na nyina ikintu gihari ukuntu ibintu bimeze sibyo ukomeze uvuga ukuntu gahunda zimeze sibyo mama we arirabura pe kandi urabona uri inzobe muri make ushaka imvange mwiyindi ni igitekerezo ndimo ndatekereza nkakubwira ko numva ibintu sibyo kandi urabona wowe ukuntu umeze sibyo urananutse pe cyakoze mama yanjye urananutse turimo turaganira ni ukuvuga ngo wanzanye se utabona ko nanutse ibitekerezo byanjye ni ibitekerezo ndi gutekereza kugira ngo tuganire turi kuganira bebe sinzi impamvu uri kunyumva nabi ni ukuvuga ngo iwe hari ukuntu ari munini sibyo nayo ndi gutekereza muje mwese ni umujama pe nta kibazo kiwe ni umwana mwiza nawe ni umwana mwiza muturaganira bebe muturaganira wasoje se wasoje kuvuga njye nayo ndi kugusaba uri kumva nayo ndi kugusaba kugira ngo
tubikore gutyo. Ntabwo byakunda umugabo. Ntabwo bikunda. Ngewe ujye kunzaniraho undi mugore hano mu rugo rwanjye uzane noneho ngo ugiye kuzana n'undi mugore mo hano. Ugiye kuzana noneho umwana na nyina. Ni muri make nawe n'umugore wawe. Tuzabana. Ko mwarabyaranye. Tuzabana. We nande. Ngewe n'umwana. Ntabwo nge nzaba ndi kumwe na mama wiwe. Ntabwo bizakunda. Mama wiwe ni umwana mwiza nawe. Aya. Ngo mama we ni iki? Nende kuvuga nyine mo turaganira pe. Sibyo? Mo turaganira. Mama umwana mwiza. Hanyuma wagiye kungira umugore nyina adahari noneho n'umwana bose badahari. Ngo ibyo kuki utabitekereje? Nyine kubera mama we. Ntabwo mukunda ariko nawe. Hanyuma se ugiye kuba ntabwo biri bukunde ibyo bintu uri kuvuga. Nushaka kubyihorera kuba warabyaye ukampisha ndumiwe gusa. Nibyo ngibyo uri kuvuga ngo kuzana umwana na nyina uri kurota ntabwo bizakunda. Ubwo kuri kurakara. Turimo turaganira. Ntabwo ndi kubyumva. Nizamwereke. Ntabwo uri kubyumva. Ngo utize se ukora iki? Nyitiriza nyine. Warabyaye urabimpisha none ugeze naho kumbwira ngo ugiye kuzana umwana na nyina. Ntabwo ngiye nzaba ndi muri ino nzu. Ntabwo nzaba ndi no wituma mvuga cyane. Sindi gushaka kuvuga cyane abaturanyi batumva. Ndumva nasara. Ariko ndaza gusara wenda mu wundi mwanya. Ngo wasara? Sawa. Cyangwa uzabazane nta kibazo. Buri kintu gihari wewe uri gushaka kubyegereza umutima cyane. Kandi turimo turaganira. Mbyegereza iki? Bikomeza easy urumva byoroshye ibintu wakoze. Ubu ari ngiye easy things. Ukubwiye ko ngiye kuzana umwana nabyaye n'umugabo twabyaranye wabyakira gute? Ari ngiye ukubwiye ibyo bintu. Ubwiye ko nabyaye ko ngiye kuzana umwana n'umugabo nawe uhari mu twese tukaba. Ikibazo njye nakubwiye ati nta kibazo. Ni wowe rero ntabwo ari njye ntabwo mbyemera. Ukabumva ushaka. Urumva icyo nshaka se nyine ari iki? Genda ubasange nyine wowe ahubwo. Se kuki utari kumvikana nanjye? Ntabwo ndi kumvikana nawe. Ntabwo ndi kumvikana nawe ndakaza. Turaganira bisanzwe. Twaganiriye byarangiye namenye ko wabyaye ugiye kuzana umugore n'umwana muri ino nzu. Ariko nakubwiye ngo umunsi uzabazana ntabwo nzaba mpari kanigende. Urumva? Kandi ikintu turi bukorane njye nawe. Stone okay ibyo byarangiye ngabwo yasubira dukora ikiganiro. Aya. Se bebe warase. Ibyo byarangiye nabyumvise. Ndaje gato. Uraje se gute? Genda kurwo ni Kanyera twa dukora ikiganiro. Okay dukora ikiganiro basi. Genda uzana uwo mugore n'umwana ndekura ngiye ndaje gato ngiye mu cyumba. Ugiye gukora se iki? Kurahira. Nika twa dukora ikiganiro. Se bebe. Nima so aretse man. Waretse ariko.